Izina ry'igitabo uryinjiza ukoresheje statement. Naje ndadekara string name equal to scanner.next. Next ni ukwinjiza character. Iri ni ijambo rimwe. Ushaka kwinjiza nk'amakarakta menshi kugira ngo bitazakubyarira rero ukaba wajya ku display ukayibura, ujye uzi separating by semicolon. No, by underscore. Sibyo, nkuko wavuga ntambara etienne mo hagati ukabifatanya ariko bitandukanyijwe na underscore. Sibyo? Mhm. Ariko ndakeka tugize next line twaza kubikora. Ndaza kuverifya ndebe nimba nabikunda tuzajya kuraninga nabikoze. Then bwa kabiri ugusabe kwinjiza code ni ya namba y'igitabo. Seriyo namba. Nayo uyinjize iyi line ni twayigize declared and scanned at the same time. Kwinjize website icyo gitabo kibarizwaho. Iyo ni message bigusaba, then kuyinjiza ni ahangaha. Bagusabe price y'icyo gitabo ni iyi ngiyi, then uyinjirize hano. Noneho tuje mu macondition. Ahangaha nimba if name izina ry'igitabo dot equals harimo ubusa or namba code yayo nayo irimo ubusa cyangwa website yayo irimo ubusa cyangwa se igiciro cyacyo kirimo ubusa, tuhita tugura ino message yitwa ngo please enter all of the information. Tuhita duhita duhamagara ya function yacu yitwa add new books. Igufa nyine iyi add new book irimo ko ukongera kwa kwadinga bushyashya. Urabona ko nanditse ko ari kazi of call, nahise nyihamagara itself. Ubundi bayita ngo ni method that is called itself. Sibyo? Mu gihe noneho izira ipo yazinjijemo, tuze tugambere tuchekinga nimba igitabo kiri muri stock. Nitumara kugicekinga turaza tuze tuvuga ngo for book B. Book ni ya klasi, books ni ya anuze ilisti nashyize hejuru iriya nayiberetse. Noneho tuvuga ngo if b iyi ngiyi dot get number, kuko urumva this is like the primary key of our books. Niyo nahisemo gukoresha kuko ibitabo ntabwo bihuza code logically, sibyo? Number is unique to each book, sibyo? Niyo nagize noze primary key. No duhita tufata dot equals number nimba twinjijemo code itubirimo, then batubwira ya exist false ihita iba true. Nimara kuba true tujya tuza tuvuge ngo does if does exist, nimba cya gitabo twasanze kirimo tuzahita tuvuga ngo the book, a book with the code number, code imeze gutya, already exist in our store, sibyo? Then dusange irimo twongere duhamagare ya add book kugira ngo twongere twadingemo ikindi gitabo bushyashya. Else book ya klasi yacu tuyihe object twifuza iko tu new book, then duhite duhamagaramo za variable twifuzacu kwa dekaraye. Iyi ngiyi ubwo message ntabwo tuyikeneyemo kuko tugiye kudisplayinga book gusa, sibyo? Ni ya second construct. Aha ngaha duhamagaye ya construct ya kabiri idafite ama message nayiberetse mu hano. Okay, I think it's here. Message mu hano idafite message. Aha, nagize construct. Oya, hano muri book ya construct idafite ama message niyo yingi twahamagaye iyi ntabwo ariyo hejuru, sibyo? Ibyo ngibyo birangiye ahita tuvuga ngo ya box ya metode yo hejuru na declare ku nzira zitangira dot add duhite twadingamo ibook ne tuyadding system dot out tuvuga ngo igitabo cyitwa runaka twadinzemo cyabaye added successfully, sibyo? Then ibyo nitubirangiza duhite tumana duhamagara manage book kugira tubone za option zacu, then tuze gusacinga igitabo. Hano gusacinga igitabo existing book in us from our store. Tuzatuza tuvuga ngo system out dot print line ita book name. Hano tuzasacinga dukoresheje izina ry'igitabo.